Reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza cyane, wowe udahwema kutwereka kuba natwe umunsi ku munsi aho dukurikiranira uherereye. Reka tuguhe ikaze rero muri aya makuru. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'incamugongo yakomeje kugenda igarukwaho cyane, haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho n'abatari bakeya. Ni ibintu bibabaje byaje kuza kuba byabera mu murenge wa Remera mu karere ka Gatsibo, muri Bushobora, mu kagari ka Bushobora muri Bushobora Sud, akaba rero ari mu mudugudu w'Akagarama ka kabiri. Ni inkuru rero y'umukobwa waje kuza kuba yakwiyahura. Ubwo yiyahuraga rero bivugwa ko yagiye kwiyahurira kwa nyirabukwe, hano muri uyu murenge wa Remera muri kano karere ka Gatsibo. Uyu mukobwa rero akaba yitwa Uwase Sandrine. Ushobora kwibaza utese mu by'ukuri yahuye bigenze bite, byagenze bite kugira ngo aze kwiyahura? Ni ibintu bibabaje nabyo tugiye kuza kuba twagarukaho muri aya makuru. Mu by'ukuri muri iyi minsi abantu basa naho biyanze cyangwa se basigaye basa naho biyabanze ubuzima bwabo, kuko ikintu cyatumye yiyahura ni ikintu cyatunguye abantu benshi, ndetse banakomeje kugenda bagarukaho nk'abo twaje kuza kuba twaganira nabo, cyane cyane abaturage baje kuza kuba baganira n'itangazamakuru hano aho uyu murambo mubona uri. Murabona ko uri imbere y'inzu. Ese kubera iki uri imbere y'inzu? Byinshi kubikomeje kugenda rero bigarukwaho, tugiye kuza kubirebera hamwe muri aya makuru, tukuvire mu zine muzingo ikintu cyatumye uyu mukobwa yiyahura, ndetse nanone kuba bigaragara ko umurambo w'uyu mukobwa uri imbere y'inzu. Biravuga ko ahangaha uyu murambo uri kwa nyirabukwe, uri imbere y'inzu kwa nyirabukwe, ndetse na byinshi mu byo yaje kuza kuba yatangaza ubwo yari agiye kwiyahura. Hari amagambo amwe yaje kuza kuba yabwira nyirabukwe, tugiye kuza rero kuyakugezaho muri aya makuru. Turagusaba rero gukanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagire gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ugize ubone mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu ku kandi. Ni ibintu byoroshye cyane rero bikore kugira ngo tujye twibanira gatanu ku kandi, ko tuzajya dushyiraho amakuru ujye uyabona uri mu bambere. Nk'uko rero byakomeje kugenda bigarukwaho, ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'umukobwa witwa Uwase Sandrine. Bivugwa ko rero yaje kuza kuba yakwiyahura ubwo yaragiye gusura umusore bakundanaga, ariko bamwe bakaba nakomeje kugenda bavuga ko ngo ashobora kuza kuba yabanaga n'uyu musore, ariko nyirabukwe akaba atabyemera, cyangwa se uyu musore akaba atarigeze aza kumurikira cyangwa se kwerekana uyu mukobwa iwabo mu rugo. Bivugwa ko rero uyu nyirabukwe yahakanaga ko atamuzi, kuko ngo ntabwo umusore yigeze aza kuza kuba yamumwereka. Uko byatangiye rero, uyu mukobwa Uwase Sandrine, amakuru dufite ngo nuko yagiye gusura uyu musore nk'uko yari asanzwe n'ubundi ngo ajya kumureba, hanyuma yagerayo agasanga uyu musore afite undi mukobwa mu nzu, hanyuma bamwangira kwinjira muri iyo nzu ndetse baranamwirukana. Ibi ngibi rero bikaba ari byo byaje kuza kuba byamubabaza, bimutera agahinda, birangira afashe umwanzuro rero kuza kuba yakwiyahura. Mu by'ukuri uko yaje kuza kuba yagera kwa nyirabukwe nabyo ni ikindi, kuko bivugwa ko ngo uyu musore yari asanzwe aba Zandatemwa, ngo niho yakoreraga umwuga wo gutwara abantu kuri moto. Birumvikana yari umumotari rero hano muri Ndatemwa za Kiziguro gutyo, ngo niho yakoreraga uyu mwuga wo gutwara abagenzi kuri moto. Birumvikana ko yari umumotari. Hanyuma rero ngo akaba yari asanzwe akundana n'uyu mukobwa. Papa w'uyu mukobwa rero yaje kuvuga ko ngo uyu mukobwa we yabanaga n'uyu musore. Mu by'ukuri ni ibintu byakomeje kugenda bitera abantu benshi urujijo. Bamwe bibaza batese ko nyirabukwe ari kuvuga ko atamuzi, kandi ise w'umukobwa akavuga ko uyu mukobwa yabanaga n'umusore. Mu by'ukuri ukuri kwaba kuri hehe? Kandi mu by'ukuri ikindi nanone kiri kugenda gitera abantu urujijo, uyu musore ntabwo yigeze aza ngo agere aho ngaho akimara wenda kuba yamenya ibyabaye, ntabwo yigeze ahagera. Uyu mukobwa rero akimara kugera hano, uyu musore yabaga muri Zandatemwa, agasanga ari kumwe n'undi mukobwa mu nzu, hanyuma bakanga kumukingurira ndetse bakanamwirukana. Ikintu cyaje gukurikiraho rero nuko ngo yahise afata urugendo rw'amaguru kuva Ndatemwa aza muri uyu murenge wa Remera muri kano karere ka Gatsibo. Urumva ko mu by'ukuri ni urugendo rurerure n'amaguru kuva za Ndatemwa uza ukagera za Remera n'amaguru n'urugendo rurerure. Ngo yaje kuhagera mu masaha ya nijoro,
yahageze mu masaha ya nijoro. Hanyuma ngo ahageze ngo nyirabukwe ngo ari mu nzu, arangije kugera ari mu nzu rero ngo uyu mukobwa ngo sinzi ukuntu yacanye itoroshi rimurika hejuru mu mabati. Hanyuma ngo uyu mukecuru cyangwa se mama w'uyu musore atangira kwibaza ikintu kiri kumurika, arangije ngo arahamagara umukobwa ngo araceceka. Nyine urumva yamuhamagara ati yewe muntu urimo uramurika mu mabati, umukobwa araceceka. Ngo umukobwa ageze haravuga ati ni njyewe. Hanyuma uyu mama w'uyu musore arasohoka, ageze mu muryango aramubaza ati ese urinde? Ngo arangije ngo aramubwira ati ni uwase, ati ni uwase Sandrine. Hanyuma uyu mumama aramubaza ati none ni iki kikugenza iri joro? Hanyuma ngo uyu mukobwa aza kumusubiza ko ngo banza kumubaza ati se Kwizera arahari, dore ko ngo uyu musore ngo n'ubusanzwe ngo yitwaga Kwizera, ni umuhungu w'uyu mukecuru cyangwa se w'uyu mumama. Ngo aramubaza ati ese Kwizera arahari? Ngo aramubwira ati Kwizera ntawuba hano. Ngo arangije ngo uyu mukobwa arangije ngo aramubwira ati rero ngiye kumwiyahurira, namaze kubikora. Hanyuma undi ati se byagenze bitatu? Nagiye kumureba ati kandi niwe nakundaga, ati namugezeho nsanga ari kumwe n'undi mukobwa bigaragara ko ari we yikundira kandi ngiye ntabwo nkunda, ati none mfashe umwanzuro wo kwiyahura. Hanyuma ngo umumama agiye kumva yumva ibinini, iyi miti yica udukoko two mu myaka, yumva ngo iri kumunukaho. Ngo arangije abona afite agacupa ka Novida, ngo yari yamaze gusukamo iyo miti, ngo yamaze no kuyinywa. Hanyuma ngo kuvuga bitangira kumunanira, ahita yikubita hasi. Nibwo rero ngo uyu mukecuru yahise agira ate, yahise batabaza inzego zitandukanye, bajya kwa mudugudu, bahamagara n'izindi nzego. Hanyuma uyu mukobwa bahita bamujyana kwa muganga. Hanyuma ngo ageze kwa muganga rero ngo niho yaje kuza kuba yagwa. Numvikana yagezeyo birangira rero ngo aguye mu maboko y'abaganga, kuko abaganga ntacyo batakoze kugira ngo barebe ko baramira ubuzima bw'uyu mukobwa, ariko biranga bibi by'ubusa, birangira ahasize ubuzima. Mw'abantu mwe, ni ibintu bibabaje, biteye agahinda mu by'ukuri. Ndavuga ku ruhande rw'abasore, niba ukunze umukobwa mu by'ukuri umukunda ari umwe, ureke kumubangikiranya n'abandi, kuko iki kintu kuba uyu mukobwa yaje kwiyahura muri buno buryo, uko byagenda kose intandaro iri kuri uyu musore. Ariko nanone bamwe bakaba bagiye bavuga bati uyu mukobwa ntabwo yarakwiye gufata umwanzuro nk'uyu nguyu wo kwiyahura. Niba umusore amweretse ko amwanze, ntabwo ubuzima buraba burangiriye ku musore umwe, ubuzima burakomeza. Yari kuzabona n'undi, kuko iki cyemezo yaje kuza kuba yafata ntabwo ari icyemezo kizima. Ibi rero bikimara kuba, uyu mukobwa akimara kugwa kwa muganga, biravugwa ko umurambo we rero ngo waje kuza kuba watwagwa ugarurwa kwa nyirabukwe. Birumvikana ugarurwa kwa nyirabukwe. Hanyuma ngo babimenyesha iwabo w'umusore, babimenyesheje iwabo w'umukobwa. Hanyuma umubyeyi w'umukobwa araza. Ahageze rero ngo ikintu cyaje kuza kubaho rero nuko ngo bahise bashaka uburyo ki agomba gushyingurwa. Hanyuma ngo bashaka isanduku yo kumushyinguramo, bamushyiramo, baramutwara, bamujyana mu irimbi kumushyingura. Ariko ngo bagezeyo ngo bamumanura mu mva, bakimumanura mu mva ngo barangije barongera bamukuramo. Ni amakuru agiye atangwa n'ubundi n'abaturage ahangaha, bivugwa ko ngo uyu mukobwa ngo yarafite nyina wabo, hanyuma ngo ni nyirasenge, ngo yarafite nyirasenge, ngo nyirasenge ngo yakoranaga n'abapfumu, kandi ngo nabo bapfumu ngo bari bari kumwe n'abari bagiye gushyingura. Ngo byanga bikunda hari imigenzuro bashobora kuba bakoreye kuri uyu murambo. Hanyuma ngo bahise bawugaruye rero ngo bawugarura iwabo w'uyu musore. Hanyuma iwabo w'uyu musore rero banga ko uyu murambo winjizwa mu nzu. Ariko mama w'uyu musore akaba yavuze ngo yumvise bari kuvuga ngo icyaduha ngo uyu murambo bemere ko winjira mu nzu, iyi sanduku bemere ko igera mu nzu. Ngo uko byagenda kose rero ngo bivugwa ko ngo yaba hari imigenzo baje gukorera kuri iyi sanduku cyangwa se kuri uyu murambo. Nkuko mubibona rero kuri screen zanyu, uyu mupapa mubona wambaye iyi shati y'ubururu niwe papa w'uwo mukobwa. Mu by'ukuri yakomeje kugenda avuga ati ntabwo nashyingura, ati ntabwo nari gushyingura umuntu aho yaguye badahari. Birumvikana, biravugwa ko ngo uyu mumama atigeze agera aho ngaho bari bagiye gushyingura, ngo ndetse nacyo kintu cyaje kuza kuba cyatuma bagarura uyu murambo. Hanyuma rero ibintu byaje kuba byafata indi sura, birangira ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bubyinjiyemo mu murenge. Birumvikana uyu papa w'uyu mukobwa yahise ahamagara ku murenge, bahamagara akarere.
hanyuma akarere kakimara kuhagera, abayobozi b'akarere nibwo hahise hafatwa umwanzuro rero kujya kumushyingura. Hanyuma babwira uyu mupapa ko niba hari ikindi kibazo hari uwo yakumva yarega akaza kuza kuba yabikurikirana nyuma yuko uyu mukobwa ashyingurwa. Urumva nyine ni ibintu bibabaje ndetse binateye agahinda. Mw'abakobwa mwe, mw'abasore mwe, mu by'ukuri mujye mugerageza, niba wakunze umukobwa umwe ukunda umukobwa umwe, niba wakunze umusore ukunda umusore umwe, mureke kubangikiranya abakunzi, kuko ibi ngibi byaje kuza kuba byaba biraturuka ku kuba uyu musore atarigeze amesa akanwa ngo akunda uyu mukobwa cyangwa se ngo amuhakanire, bikarangira rero uyu mukobwa afashe umwanzuro wo kwiyahura muri buno buryo. Uyu musore rero ikintu kibabaje, nubwo yaje kumva ko uyu mukobwa yaje kwitaba Imana ntabwo yigeze ahagera. Urumva ko nyine iki nacyo ni ikindi kintu kibabaje urebye nk'umuntu bakundanaga, nubwo wenda yamubangikiranyije n'undi mukobwa akamugaragariza ko atamukunda, kandi urumva ko uyu mukobwa kuba yafashe umwanzuro nk'uyu nguyu, hari byinshi uyu musore yagendaga amwizeza, ndetse n'ibyo byaje kuza kuba byatuma afata umwanzuro wo kwiyahura. Ngo ngayo rero update z'amakuru twari tubazaniye, gusa bikaba byarangiye uyu mukobwa rero agiye gushyingurwa, ibindi ngo bikaba biri buze kuza kuba byakurikiranwa nyuma, ariko uyu mukobwa byarangiye ahise ajya gushyingurwa. Twari tuje kugira ngo tukugezeho update z'aya makuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, reka tuguseho kanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda kunzogera kugira ngo nijye dushyiraho amakuru notification ugize ubone mu ba mbere. Amakuru yacu ugiye kurikirana 5 kuri 5. Kurasha cyangwa se partage amakuru yasangiza abantu 2 cyangwa 3, uraba uduteye nk'ukomekera aho tweretse ko ubana natwe 5 kwa 5 tuzagera dushyira amakuru uzajya uyabona uri mu ubambere. Wakoze kubana natwe rero, ciao bye bye. Amakuru naka agaruka asitura vista.